Reka mbasuhuze mwese aho muri hose, nizere ko mumeze neza bakunzi ba filime Isezerano ry'ikinyoma. Ni episode yaranzwe n'ibintu byinshi bitandukanye ndetse na episode tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, ariko by'umwihariko tugiye kugaruka kuri Jack ndetse na Mimi, tuze kugaruka kuri Uwera ndetse na Nyirabukwe, turebe uburyo hagati ya Uwera ndetse na Nyirabukwe ubwumvikane bukomeje kugenda bubura cyangwa se bikomeje kugenda bigorana kugira ngo bumvikane, ndetse nanone turaza kugaruka by'umwihariko kuri Jack nk'uko nari mbivuze ndetse n'uwitwa Mimi. Iyi nda ya Mimi atwitiye Jack n'ubundi akomeje kugenda asa nkaho atari kwemera. Iyi nda n'ubundi ishobora kuzabyara ibintu byinshi bitandukanye, birimo no kugaragara kw'abayobozi muri ibi bibazo bitandukanye mu buryo bwose bugiye butandukanye. Ibi ngibi nanone ubona yuko mama wa Jack n'ubundi nawe afite byinshi asa nkaho ari kugenda ahuza na Jack, kubera yuko mama wa Jack ndetse na Jack bari gupanga uburyo bashimuta uriya mwana wa Uwera, kubera yuko mama wa Jack nta bwumvikana afitanye na Uwera. Ibi ngibi nabyo ndagira ngo tubyinjiremo neza tunabirambure ndetse tuze no kugenda tureba n'ibindi bitandukanye, ariko mbasaba n'ibitekerezo byanyu kugira ngo duhuze tugende tuganira ndetse kuri iyi filime yacu Isezerano ry'ikinyoma. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana neza 5 kuri 5. Iyi ni filime y'Isezerano ry'ikinyoma. Ndagira ngo duhere kuri Jack ndetse n'uyu Mimi. Jack yateye inda Mimi, ndetse Jack yari asanzwe afite undi mugore cyangwa se n'ubundi asanzwe afite umugore, ariko amakuru nuko umugore watabyara cyangwa se kugezana n'ubu ngubu atarabyara. Ndetse Jack nta nubwo ari umwe afite gusa. Jack iyo umurebye cyangwa se iyo umubona ubona n'ubundi asa nk'ufite undi mugore ku ruhande, kubera yuko Jack nawe n'ubundi ibitekerezo bisa nkaho biba byamubanye byinshi cyane. Ndetse nanone ubona yuko uyu nguyu Mimi nawe akomeje kugenda afata umwanzuro ukomeye cyane, agenda abwira Jack yuko amutwitiye umwana ndetse agomba no kumuha n'ibizamurera, ndetse nanone bagahita banabana. Ibi ngibi urumva yuko Jack kubyumva afite n'uyu mugore wundi, nubwo ngo adatwite cyangwa se nubwo ngo atabyara, ibi ngibi urumva uburemere burimo. Ndetse nanone ubona yuko Jack akomeje kugenda abwira uyu mugore we utari Mimi yuko bagiye gusezerana. Ibaza none kuba uyu mugore utari Mimi cyangwa se uyu mugore n'ubundi Jack yarasanzwe afite n'ubundi ntabwo basezeranye cyangwa se ntabwo bari kubana mu buryo bwemewe n'amategeko. Noneho rero ugahita ukubitaniraho n'uyu nguyu Uwera. Uyu Uwera nawe ntabwo yumvikana afitanye na Nyirabukwe cyangwa se ntabwo ajya yumvikana na Nyirabukwe, kubera yuko Uwera hariya ari cyangwa se ubu ngubu ameze afatwa nk'umukozi, kubera yuko ikintu cyose cyangwa se buri kimwe cyose bagenda bakimukoresha, bagenda bakimutegeka ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubona yuko nyine ibi bintu nawe ubwawe mu rugo rw'umuntu cyangwa se niba uri iwawe cyangwa se niba uri kwa Nyirabukwe, ibyo ngibyo nyine utabyihanganira. So rero ndagira ngo tujye tubana ndetse mwibutsa no gukanda subscribe niba ari ubwa mbere wageze, kubera yuko iyi ni filime imeze neza, ni filime ikunzwe cyane, filime y'Isezerano ry'ikinyoma. Byashoboka yuko nawe aka kanya ushobora kuba hari ikinyoma wahaye umuntu cyangwa se hari uwo wabeshye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo nawe ngira ngo urabyumva, umuntu wakubeshye ngira ngo nawe uzi uburemere burimo, noneho bitewe n'icyo yakubeshye cyane cyo, ibyo byose nyine ngira ngo nawe urabyumva. Uyu rero Jack nawe akomeje kugenda asa nkaho ahangana n'uyu Mimi, kubera yuko Mimi we yanabwiye Uwera yuko naba ngombwa hari buzemo abayobozi cyangwa se Mimi ari bujye kurega Jack uburyo yamuteye inda, ndetse akaba ari no kumwihakana cyangwa se akaba atari no kuyemera. Mbega nyine wumva yuko uyu mukobwa n'ubundi akomeje gufata umwanzuro ukomeye cyane, akomeje kwihorera cyangwa se akomeje gufata umwanzuro nyine ugaragara yuko yafashe icyemezo mu buryo buhambaye. Ni ukuvuga ngo nanone Jack nawe ntabwo ari kwemera yuko iyi nda y'uyu mukobwa atwite ariye, kubera ko Jack amuhaye ingero z'abakina ibisimbi cyangwa se n'iyindi mikino itandukanye, yazanamo n'iby'ubwami, ibintu nk'ibyo. Mbega wumva yuko Jack nta cyizere yifite yuko uyu mwana ari uwe, nubwo uyu mukobwa Mimi ari kumumuzanira cyangwa se ari kumwemeza buryo ki ari uwe, ariko Jack n'ubundi we ntabwo ari kubyemera cyangwa se ntabwo ari kubyikosa. Mbega wumva yuko Jack nawe nta cyizere afite. Ndetse nanone Jack ubona yuko uyu mugore nawe ubwe wundi utari Mimi ari guhatira Jack yuko bajya gushyingirwa cyangwa se bajya mu murenge nyine. Mbega wumva yuko nyine uyu mugore we ari gushaka ko Jack bashyingirwana, kandi Jack nta mwana arabona kuri uyu mugore.
nyine wumva yuko bikomeje kugenda bigorana, ndetse ubona yuko noneho n'uyu mumama wa Jacques nawe iby'uyu mugore udatwita cyangwa se utabyara nawe bikomeje kugenda n'ubundi bisa nkaho bimuyobera, ndetse ubona yuko n'uyu mama wa Jacques n'ubundi akomeje kugenda agambanira Uwera kubera yuko anavuze yuko cyangwa se ari nawe utanze igitekerezo cyo kumushimuta. Mbega nyine wumva yuko iyi filime y'isezerano ry'ikinyoma wumva yuko nyine ari filime imeze fresh kubera yuko ni filime isohokera kuri Miki TV show cyangwa se Mukobwa Jana asifiwe umenyerewe kuri Miki. Ngira ngo nawe urabyumva uburyo nyine biba bimeze neza cyane. Mwibutsa gukanda subscribe niba wakunze ijwi ryanjye, niba wakunze gusesengura kwanjye, niba wakunze uburyo mvugamo, ibyo byose ubinyandikire muri comment, ndetse ndagenda ngutera yambu, ndetse ndagenda nkwereka yuko nakumvishe neza 5/5. Ndetse nanone ni episode ya 24 ngira ngo murabona uburyo yari imeze, ariko reka n'ubundi dukomeze twinjire kuri iyi ntambara ishobora gushyamiranya hagati ya Uwera ndetse n'uyu nguyu Jacques ndetse na mama we, kubera yuko impamvu mvuze ngo ni intambara ishobora gushyamiranya aba bantu bombi, ubwo Jacques ndetse na mama we baganiraga ku buryo bwo gushimuta uyu mwana wa Uwera, twabonye yuko hirya hari umuntu wari uri kubumviriza nyine. Mbega wumva yuko ibintu byose bavugaga cyangwa se ibintu byose bari kugenda baganira uyu nguyu yahise abyumva, ndetse akimara no kubyumva nyine wabonaga yuko ari umuntu nyine nawe ubwo uri kwikangamo ukuntu, kubera yuko ibyo bavugaga nyine byari ibintu bidasanzwe, byari ibintu nyine ubona yuko nawe bidakwiye ku muntu ari nkawe bashaka kubikorera cyangwa se ari nk'umuvandimwe wawe bashaka kubikorera. Mbega nyine wumva yuko uyu muntu wari uri hirya ari kubumviriza nawe nyine yaguye mu kantu akibaza ibyari byo, ari nayo mpamvu byashoboka yuko yahise anafata na record y'ibintu bari kuvuga nyine. Mbega wumva yuko agiye guhereza amakuru Uwera, amakuru afatika ndetse amakuru yizewe, ndetse n'amakuru ubona yuko ateye ubwoba kuri Uwera ndetse no kuri uyu musore. Mwibutsa yuko rero ari kuri B News TV tugenda tuganira byinshi birambuye, tugenda tuganiraho mu buryo butandukanye. Uyu mukobwa Mimi mbere yuko ahura n'uyu Jacques, twabonye yuko yanagiye mu rugo iwe cyangwa se iwabo, agiye noneho kubonana n'umugore wa Jacques cyangwa se agiye kubonana na madamu we, ahita asanga uyu muhungu mwabonaga ari kumviriza hirya cyangwa se ari gutega amatwi hirya ibyo Jacques ndetse n'uyu mumeri we bari kugenda bavuga, ndetse ubona yuko uyu mukobwa yanakomeje kugenda atera n'amagambo n'uyu musore wari uri hirya. Ubwo bari hariya kwa Jacques cyangwa se kuriya kwa mugore wa Jacques, nyine ubona yuko uyu mukobwa Mimi n'ubundi yaragiye kureba umugore wa Jacques, atari na Jacques aje kureba, ahubwo yaraje kureba umugore we kugira ngo amuhe inkuru yuko ari mukeba we cyangwa se n'ubundi ari abakeba. Mbega wumva yuko n'ubundi uyu mugore Mimi cyangwa se uyu mukobwa, dore yuko anatwite buri gutangira kumubara nk'umugore, nyine ubona yuko agiye kwatwika cyangwa se agiye kwashumika nyine. Mbega ubona yuko ibintu agiye gukora asa nkaho ari gushyushya mu mutwe Jacques kugira ngo nawe ahite afata icyemezo cyangwa se kugira ngo nawe ahite akora ibintu uburyo uyu mukobwa we abishakamo. So rero ndagira ngo nk'uko nagiye mbivuga kenshi, nk'uko nagiye mbigarukaho, yari filime nyine imeze neza cyane, ndetse yari na filime ubona yuko ari filime yari iri mu buryo bumeze neza, ndetse nibayibonye uri kunywa akantu, nibayibonye uri mu tuntu nyine tw'ubwenge, nyine wumvaga yuko nyine ijyanye n'ibintu urimo cyangwa se n'ibintu uri gukora. Mbega nyine wumva yuko igihe cyose watekereza yuko iyi filime nyine wajya uyibona. Ari nayo mpamvu nanjye mvuze ngo reka nze tunaganire mu buryo burambuye, tugende tubigarukaho ibyayiranze, ndetse turebe ngo ese episode ya 25 yo iraba imeze ite cyangwa se izaba imeze ite, ibintu nk'ibyo. Buriya natwe hari utuntu twishe tujya dukora nyine tw'udukoryo cyangwa se utuntu tutandukanye, kubera yuko nyine ubu ngubu natwe tuba tubasangije byinshi, kubera ko natwe tuba turi mu bantu bayikurikira, ndetse tuba turi no mu bantu bayiba hafi cyane, kubera ko tumenya ngo irasohoka ryari, tumenya ngo biragenda gute. Nyine natwe tuba turi kugira ngo tugende tubahereza amakuru, ndetse namwe mugende mubana natwe neza 5/5. Ni ukuvuga yuko rero iyi episode ya 25 n'ubundi, kubera yuko iyi filime yarangiye uyu Jacques ndetse n'uyu mama we babonye cyangwa se ubwo bumvaga telefone y'umusore wari kubumviriza isona, nyine wabonaga yuko nyine bahise bikangamo ukuntu, wabonye yuko nyine Jacques yahise akebuka nyine. Mbega ubwoba ni bwose
ubwoba bwabatashye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibi ngibi bihita bigaragaza yuko episode ya 25 izaza ari umuriro, ndetse ubona yuko n'ubundi amakuru azaba yamaze kugera kuri Uwera. Ndabakunda cyane, mukomeze mubane natwe, n'ubundi dukomeza kugenda tubikurikiranira hafi ndetse tugenda tunabibagezaho. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe ndetse ukagenda ubana natwe mu bitekerezo, ndetse ugakanda like kugira ngo twereke niba twabanye neza 5/5, ndetse niba twabanye neza umunsi ku wundi. Niba wakunze ijwi ryanjye, niba wakunze uburyo nsesenguramo cyangwa se uburyo mvugamo, ibyo byose byandika muri comment, ndagira ngutera yambu ndetse genda nkwa like, umutima ndetse n'ibindi byose bitandukanye. Ni Mr. Nidos, mwari kubana hano kuri B News TV 123. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.